Haleluya! Nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu. Amahoro y'Imana nabane namwe, kandi mu by'ukuri ndabishimiye cyane kandi ndabakunda. Imana yacu nishimye. Ni njye rero wa mubyeyi, nitwa Ndatimana Claire n'ubundi ku izina ry'umugisha ni Mama Gatesi. Imana yacu nishimwe. Rero tugiye kuganira ijambo ry'Imana n'ubundi nk'uko mubizi, mu biganiro byanjye kenshi bishingiye ku ivugabutumwa, twamamaza inkuru nziza ya Yesu Kristo. Imana yacu nishimwe. Reka rero dusenge Imana kugira ngo idushyigikire muri byose. Mana, twongeye kugushima no kuguhimbaza, ukwiriye amashimwe ibihe byose. Waraturinze, wabanye natwe twese, wabanye n'Abanyarwanda muri rusange. Uwiteka Mana Nyiringabo, ukomeje kuturinda, izina ryawe nirishimwe. Komeza ubane natwe rero, komeza kutwimana mu maboko y'umwanzi, kandi urusheho kubana natwe muri byose. Ivugabutumwa ryaguke rigere hose, kandi Nyagasani Imana, abategera amatwi ijambo ryawe ubahe kwaguka muri byose. Niko mbisabye nizeye izina ryawe Yesu, amen, amen. Rero ngiye kubasuhuza, ndabakunda cyane, kandi mureke twumve ijambo ry'Imana n'ubundi ibyo nateguye. Ijambo ry'Imana nahaye umutwe w'amagambo uvuga ngo "Yesu yongere ategeke". Imana yacu nishimwe, aleluya. Amina. Yesu yongere ategeke ku buzima bwawe, Yesu yongere ategeke. N'ubusanzwe na mbere hose yari asanzwe ategeka. Ijambo ry'Imana ritubwira ko atajya ahinduka. Uhereye kera kose uko yari ari ntabwo ajya ahinduka, aracyari umwami, aracyari Kirisito. Hanyuma rero uko yategekaga uhereye muri bya bihe bya kera Bibiliya igenda itubwira, na n'ubu ngubu yategeka. Nta kibazo na kimwe yageraho ngo abure kudategeka ngo bikunde. Umwami wacu iyo ategetse biremera, iyo ategetse birakunda. Imana yacu ntihabwe icyubahiro. Rero yongere ategeke ku bibazo, ku kibazo cyawe ufite, yongere ategeke ku buzima bwawe. Imana yacu ishimwe. Ikibazo ufite ubwire Yesu ngo "Ongera utegeke, mwami wanjye mwiza". Imana yacu nishimwe. Rero tugiye gusoma amagambo y'Imana aboneka mu butumwa bwiza ko bwanditswe na Matayo, ibice byaho 8. Turasoma guhera ku murongo wa 5, hanyuma turageza n'umurongo waho wa 8. Imana yacu nishimwe. Reka dusome twumve uko ijambo ry'Imana rivuga. Haravuze ngo: Ageze i Kaperinawumu, haza umutware utwara umutwe w'abasirikare, aramwinginga ati: "Mwami, umugaragu wanjye araryamye mu nzu, yararemaye, arababaye cyane." Aramusubiza ati: "Ndaza mukize." Umutware w'abasirikare aramusubiza ati: "Mwami, ntibinkwiriye yuko winjira mu nzu yanjye, ahubwo tegeka gusa, umugaragu wanjye arakira." Imana yacu nishimwe, aleluya. Hano izi nkuru z'uyu mugabo, ngo Yesu yageze i Kaperinawumu, hanyuma haza uyu mugabo, uyu mutware. Urumva ni umuntu utoroshye. Ngo yari afite umutwe w'abasirikare nawe atwara, ariko noneho ngo arangije, ngo ageze aho Yesu yari ari, ngo arangije ngo aramubwira ngo: "Mwami", aleluya. Ujye umenya uburyo ugomba kwegera umwami wawe ukamubwira. Imana yacu ni ishimwe. Bavuga ngo: "Mwami, umugaragu wanjye araryamye mu nzu kandi yararemaye, arababaye cyane." Aleluya. Amubwira uko ikibazo giteye. Imana yacu ni ishimwe. Nawe ujye umenya uburyo ukwiye kubwira uyu mwami wawe, ukaza ukamwereka ikibazo. Imana yacu ni ishimwe. Hanyuma ngo amaze kumutekerereza uko ikibazo kimeze, maze kumubwira aho ikibazo kiri, umwami wiwe amaze kumubwira, aleluya, arangije umwami nawe ngo aramusubiza. Imana ishimwe. Iyo umaze kubwira umwami, nawe hari uburyo agusubiza. Imana ishimwe, nawe aragusubiza. Uwo tubwira arumva, yamara kumva akagusubiza. Imana ishimwe. Ngo arangije umwami aramusubiza, aramubwira ngo: "Ndaza mukize." Imana yacu ni ishimwe. Ariko uyu mugaragu arangije aravuga ati: "Se ahari." Igihe se ari buze kuvira muri bariya bose ari gukiza, aleluya, bariya bose bamukurikiye. Arangije arabikura, aravuga ati: "Ahari ntabwo ari njye njyenyine umukeneye." Mana ishimwe, azamura kwizera. Niyo mpamvu nawe ukwiye kuzamura kwizera, ukizera Umwami, aleluya, ko naho ataza ngo aze iwawe mu rugo, aho yaba ari aho ari gukemura ibibazo hirya iriya, aho ari gukemura ibibazo muri Afurika cyangwa se muri Amerika no mu yindi migabane itandukanye, aho ari gukemura ibibazo iyo ngiyo, ategeke. Imana ishimwe. Arangije ngo uyu mutware aramubwira ngo: "Oya," ngo, "ntabwo binkwiriye, ntabwo binkwiriye kuza iwanjye, ahubwo tegeka gusa." Amina. Ngo tegeka gusa, umugaragu wanjye arakira. Imana ishimwe, aleluya. Uyu mugabo yari afite kwizera, bene da, yari afite kwizera ndetse kudasanzwe. Aravuga ngo: "Tegeka gusa." Uko niko nawe wabwira Umwami, ukamubwira ngo nategeke, aleluya. Niko wabwira Umwami ngo nategeke kuri ibyo bibazo bikuruhije. Uko niko wabwira Umwami ngo nategeke kuri izo ntambara zikuruhije. Uko niko wabwira Umwami, aleluya. Umwami wacu tubwira arumva, bene data. Niko namwe mbabwira, Umwami wacu tubwira arumva, kandi uko umwizeye niko aza. Imana yacu nishimwe. Rero nimuzamure kwizera, mubwire Umwami wacu yongera ategeke. Imana yacu ishimwe. Umugabo aravuga ngo: "Tegeka gusa, umugaragu wanjye arakira." Arangije aramubwira neza, nuko hepfo ntayasomye amagambo ngo nyasome neza, ariko ngo yaramanuye hepfo yaho, aravuga ngo: "Nanjye," ngo, "ndi umutware," ngo, "afite umutwe w'abasirikare ntwara," ngo, "iyo mbwiye umusirikare umwe ngo jya harajya niho ajya," ngo, "iyo mbwiye undi ngo kora iki nicyo akora, iyo mbwiye umwe ngo genda aha niho ajya." Hanyuma ngo aramubwira ngo, hanyuma rero arangije aramubwira ati: "Nawe rero tegeka." Imana yacu nishimwe, oh haleluya. Uyu mwami wacu yategetse ibintu birakunda. Hanyuma uyu mutware aramubwira ngo nategeke, kuko nawe yahise ashingira ku buryo ajya ategeka kandi ari umuntu buntu, aleluya. Ariko aramwizera, aravuga ngo: "Naho utakirirwa uza, naho waba wibereye muri ibyo ngibyo, muri ibyo bindi uri gukemura, ariko wategeka aho ngaho uri, utegetse rimwe gusa byahita byemera." Imana nishimwe. Arangije Yesu ngo arangije aravuga ngo: "Haba no mu Bisiraheli," ngo, "ntabwo nigeze mbona afite kwizera kungana gutya." Imana yacu nishimwe, aleluya. Nta kindi rero Kirisito agusaba, ni ukumwizera. Imana ishimwe. Ugire kwizera. Nawe njya nkunda kubwira abantu ngo nta kibazo cyaba gipima ibiro bingana gute, nta kibazo na kimwe cyananira uyu mwami wacu. Ni Umwami ushoboye, ni Umwami ugira neza, aleluya, ni Umwami ubwira kumva. Imana yacu nishimwe, aleluya, aleluya. Ndagira ngo mbabwire rero, bene data, ubwire uyu mwami yongera ategeke. Niko amagambo niyo mutwe nayahaye, bivuga ngo Yesu yongera ategeke, aleluya. Yesu yongera ategeke ku bibazo byawe, kuko Yesu ageze kwa Yayiro nta kindi kintu yakoresheje usibye itegeko, aleluya. Yongera akoresha itegeko nk'iryo yakoresheje ageze kwa Yayiro. Imana yacu nishimwe. Yageze kwa Yayiro, umwana we yapfuye, aleluya, haleluya. Arangije ngo aramusanga ngo aho yari yaryamye, abantu barize bihanaguye, babona byarangiye, haleluya. Ariko ngo Yesu ahageze, ngo arangije ngo aragenda aho aryakaga akana k'agakobwa karyamye, arangije ngo aravuga ngo: "Mukobwa, byuka." Aleluya, aleluya. Arangije arategeka ngo umwana nabyuke. Yesu nayongera ategeke, kuko uhereye kera kose yari asanzwe ategeka. Ko yategekaga muri ibyo bihe, na n'uyu munsi niko yaza agategeka kuri izo ntambara ufite, agategeka kuri ubwo burwayi, aleluya, aleluya, agategeka kuri izo ntambara zo mu muryango ufite. Yaza agategeka, niko yaza agategeka kuri ubwo bukene bukumereye nabi. Yaza agategeka akaguhindurira amateka, amateka agahinduka. Izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Nta kindi rero yakoresheje ageze kwa Yayiro, n'ubundi ni itegeko yakoresheje. Imana nishimwe, aleluya. Kimwe cyo ni uko ubundi ijambo ry'Imana riratubwira ngo ibyanditswe kera, ngo nta kindi byandikiwe ngo usibye kutwigisha. Umwigisha. Izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Hanyuma rero aya mateka y'uburyo Yesu yagiye akoresha itegeko ageze kwa Yayiro, aya ngaya atwigisha yuko n'ubundi n'ubusanzwe mu bibazo byacu byose dufite yaza akongera agategeka. Imana yacu nishimwe. Hanyuma rero yageze kwa Lazaro n'ubundi, aleluya. Ageze kwa Lazaro nta kindi yakoresheje usibye itegeko. Imana nishimwe, aleluya, aleluya, Imana ishimwe. Uyu Yesu wacu uzura abapfuye, aleluya, akoresheje itegeko, ntabwo icyo kibazo ufite aricyo cyamunanira. Imana nishimwe. Ubwo burwayi wivuje abaganga bakaba barananiwe, aleluya, ukaba baraguhaye bakaba baraguhaye amatransfert menshi, ndetse ahari baba baraguhaye transfert yo kujya kwivuriza iyo ngiyo mu mahanga, Yesu yaza akongera agategeka kuri ubwo burwayi. Imana yacu nishimwe. Yongera ategeke rero kuri ubwo burwayi, uburwayi bukuruhije, yongera ategeke. Imana yacu ntihabwe icyubahiro. Yageze kwa Lazaro abantu barize, ndetse Lazaro yari yapfuye, ngo yari amaze iminsi 4, ariko ngo agezeyo ngo baramubwira ngo ubu ngubu yaba yanutse. Uyu Yesu utajya ukangwa n'ibyanutse, ha haleluya. Ageze kwa Lazaro baramuca intege, baramubwira ngo yanutse, iminsi 4 yashize, ariko Yesu utajya ukangwa n'ibyanutse arangije azura Lazaro, aramuhamagara ava mu mva. Izina ry'Imana nirishimwe. Nta kindi yakoresheje n'itegeko. Yazuye Lazaro akoresheje itegeko. Imana yacu nishimwe. Yongera ategeke rero, niko namwe mbabwira. Izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Yongera ategeke kuri ibyo bibazo byawe, aleluya. Mwami wacu yongera ategeke, kuko uko yari ariho kera n'uyu munsi niko ari. Imana yacu ntihabwe icyubahiro, Imana ntihabwe icyubahiro, Imana nishimwe. Hanyuma uyu Yesu uburyo yategekaga njyewe bijya bintangaza. Ngo yageze mu nyanja ari kumwe n'abigishwa be, Imana yacu nishimwe. Ngo umuraba uraza, ngo uba mwinshi, ubwato burarengerwa, abantu bagira ubwoba, baravuga ngo turashize, turapfuye. Hano Yesu rero ngo yari yisinziriye, bene Data. Uku niko yaba ahari yisinziririye, ukagira ngo yagutaye. Ntabwo yaguta, ntabwo yakureka. Imana ishimwe. Ariko ngo babonye ngo bamerewe nabi, ngo baragenda baramubwira ngo databuja, aleluya. Arangije ngo arababwira ngo ariko ngo kubera iki mufite kwizera guke? Ariko ngo arangije ngo acyaha umuyaga, ngo arangije ngo abwira ngo n'inyanja iratuza. Imana nishimwe. Nta kindi yakoresheje rero aha ngaha bageze mu nyanja ni itegeko. Imana yacu nishimwe, aleluya, Imana ishimwe. Uyu nguyu ujya utegeka imiraba n'imiyaga bigatuza, uyu nguyu Mwami wacu Yesu arashoboye, ashoboye gutegeka ibyo bibazo byawe ufite, hanyuma agategeka bikemera. Icyo nababwira ni uko mukwiriye kwizera nk'uko uyu mutware nawe yagize kwizera, akizera uyu Mwami, aleluya. Imana yacu nishimwe. Ugire kwizera kandi ubwire Umwami ategeke. Imana ishimwe, haleluya. Hari abantu bajya basenga bakavuga ngo ese Mana, ngo iki kibazo ngo cyarakunaniye? Oya, ntabwo yabinanirwa. Uyu Mwami wacu arashoboye, nta kibazo na kimwe cyamunanira. Ahubwo nujya usenga ujye umubwira ngo tegeka. Imana yacu nishimwe. Rero ndagira ngo nkubwire ngo ujye ubwira Umwami wawe ategeka kuri ibyo bibazo, kandi iyo ategetse birakunda, iyo ategetse biremera. Izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Zamura kwizera rero, Imana yacu itugirire neza. Reka dusenge Imana kandi ukomeze kugubwa neza, mukomeze mugubwe neza, mukurikirane ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rirafasha, ijambo ry'Imana rituma umuntu rigira aho rikura abantu, rikagera n'aho ribageza. Ijambo ry'Imana ni ryiza, ni umutsima utera imbaraga, niko nkunda kubabwira. Rero mujya mumanyagura kuri uwo mutsima muburyeho, muce kuri Ijambo ry'Imana TV mwumve ijambo ry'Imana. Imana yacu ntihabwe icyubahiro. Muce kuri God Official, hariho ibiganiro bitandukanye. Ikiganiro Humura nkunda kugitambutsaho, murebe ijambo ry'Imana, hanyuma mukomeze gushyigikira ijambo ry'Imana. Muce kuri Akimana TV, naho hariho ibiganiro by'ijambo ry'Imana bitandukanye. Izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Reka dusenge Imana. Imana yacu nishimwe. Imana, twongeye kugushima kubw'ijambo ryawe, aleluya. Twongeye kugushima kubw'ijambo ryawe. Witeka we, turaguhamagaye kugira ngo wongere utegeke, wongere utegeke ku bantu barwaye, bafite uburwayi bwananiranye. Utegeke, Mwami, birakunda, uburwayi burakira. Wongere utegeke ku bantu bafite intambara zitandukanye, wongere utegeke ku bashonje, Mwami Imana yacu, ubahe ibyo kurya. Ayiwe, wongere utegeke mu miryango itandukanye. Uwiteka Mana Nyiringabo, utegeke, birakunda. Niko twinginze tugusaba. Ngaho komeza kutugirira neza rero, abantu bakurikirana ijambo ryawe. Uwiteka Mana Nyiringabo, urusheho kubaha umugisha ndetse ubahe kwaguka. Niko mbisabye nizeye izina ryawe Yesu, amen, amen. Imana ibahe umugisha.